hero furindi andi famiri ndabasuje mwese mumeze mute igihe wemeze neza ndashima imana Nizere ko namwe ari amahoro Nizere ko namwe mumeze neza nizere ko namwe mushima imana uyu munsi ngarutse hano bafitiye ibindi bintu ariko niba uri mushyashya hano guhaye ikaze kuri janvier tv shop kandi nugenda udakoze sabusikarayibe kugira ngo tujye duhora tubana hano buri munsi uko dushyizeho videwo uyu munsi hari ibintu nifuje ku wa ko tuvuganaho hari ibintu nifuje kubasangiza hari ibintu nifuje kubabwira ku kintu bita vazerine vazerine ni amavuta twese dukoresha ni amavuta mwese muzi abenshi murayakoresha hari abayakoresha ari abagabo hari abayakoresha ari abagore hari abayakoresha ari abana hari n'abayakoresha ari abanyeshuri baba bayatwaye ku mashuri yabo bazi twese turayizi ngiye kubabwira akamaro kayo njye kubabwira bimwe mu bintu ushobora kuyikoresha utakekaga utumvaga ko wabiyikoresha kandi ari ibintu bisanzwe bigira bigufasha ikakugirira umumaro ikagukorera ubwo rero ngiye kutangira mbabwira imwe mubintu ushobora gukoresha iyi vaseline ubuzima bukagenda neza ukabona ko aribintu byiza cyane. ikintu cya mbere kubadamu cyangwa abakobwa bafite rush izi ntoya rush izi ni benutu benutu ngutu ibitsike ingohi abantu bafite utugohi dutoya ushobora gukoreshaho iyi vaseline noneho igatuma tugaragara. wasokoza aho wakoresha ka masikara ka kandi dukoresha tuzizamura bigatuma zigaragara cyane kandi zikaba zifite forume zikaba ziri ku murongo wazo neza ikindi kintu cya kabiri dushobora gukoresha Vaseline ku muntu ufite akabebe gatoya gakoresha pampers cyangwa pampazi ushobora kumusiga ku kibuno iyi Vaseline. bituma atababuka bituma cyangwa se abaye yarababutse bishobora kugufasha nyine bigashiraho gukoresha vazerine ku kibuno cy'umwana w'umubebe wambara pampesi birafasha cyane bituma atababuka noneho ikindi kintu dushobora gukoresha iyi vazerine yacu ni urabona jilete kuriya dukoresha jilete dushevinga ushobora gufata agapamba cyangwa agapapiye jenike ugasiga ugasiga kuri ya menyo ya jilete bituma jilete yacu itazanwa umugese bituma ihora ihorana ikintu kimeze nk'ububobere ukayikoresha kenshi itarazana ikintu cyo kugimba urumva rero ko kuyikoresha ku kuri jilete nacyo ni ikintu cy'ingenzi cyane birafasha cyane iriya vazerine jilete ni ibanga mbibiye mujye muyikoresha nta kibazo ikindi kintu iriya vazerine idufasha urabona nanone nk'iyo uri gushevinga mu kwaha cyangwa hariya hasi cyangwa se ushobora kuba uri nko mu gikoni ukikeba n'icyuma iyo ubonye haje nk'uturaso hakaza akantu k'agakomere ugakora muri iyi vazerine ugakoramo gakeya ugasiga kuri cya kintu cy'igikomere gihita gikama gihita gikama kandi kikaba igisebe kitumagaye iriya vazerine ifite ukuntu igufasha ikakurinda no kuba hajyamo amabateri ayo ari yo yose ngo yinjire mu gisebe icyo ni ikintu kindi cya gatatu iyi vazerine dushobora kuyikoresha ikintu cya kane niba ufite inkweto z'uruhu cyangwa isakoshi y'uruhu cyangwa ikofi icyo gihe cyangwa se n'umukandara w'uruhu ushobora gukoresha iyi vazerine mu buryo bwo ukagasigaho ushobora gufata akantu k'agatambaro ugasigaho kariya kavazerine gakeya warangiza ugasiga kuri rukweto rwawe cyangwa se ugasiga ku mukandara wawe cyangwa ku isakoshi yawe bituma ikintu usizeho cy'uruhu gishininga ukabona uruhu rwawe isakoshi yawe cyangwa ikofi cyangwa urukweto ukabona rurimo gushininga cyane ntabwo bivuze ngo bizasimbure siraje niba wakoreshaga silaje ucishamo nka rimwe ushaka ko ikintu cyawe gisa neza kabisa ukabona kiri gushayininga ikintu cya gatanu ku bantu hari abantu b'abamama abamama cyane cyane cyangwa abakobwa bakunda kubabuka hagati y'ibibero ugasanga mu bibero watambuka waba uri kugenda ugasanga baguritse ugasanga hababutse iyi vaze rero nuyisigaho izakugendekera neza ntabwo uzababuka n'iyo byakwikubana gute nta kibazo na kimwe uzagira uzataha umeze neza ikintu cya gatandatu iyi vaze tuyikoresha ku muntu ugira iminwa yumagara cyane hari igihe wirirwa aho ngaho ukahasanga iminwa yiriwe yumagaye yatemaguritse mbese ukabona iri gushishuka iyi vaze rine ujya kuryama mbere wo kuryama numara gukora isuku yo mu kanwa numara gukora shawa ugiye kwinjira mu buriri uzakore muri iyi vazerine usige ku munwa gakeya muzacyo umunwa wawe uba umeze neza ku munwa rwose birakora biyirinda gusatagurika bituma umunwa wawe uhora woroshye ugahorana itoto ugahora ubobereye neza ikintu shya karindwi ku muntu ukunda gutunganya ibitsike bye ibingibi hano dusiga tiro iyo ufashe kuri iriya vazerine ugasigamo mbere yuko ushyiramo agatiro warangiza ukazisokoza neza ziguma ku murongo neza ntizihagarare zigakomeza zikaguma ku murongo wazishyizeho iyo wakoresheje kano kavazerine birafasha cyane uzabigerageze kaba kame uyishyiraho ngo washyizeho ka koro zirafata cyane usiga agatiro ku ruhande warangiza wakoresheje mo kano kavazerine ukabona ziri ku murongo zimeze neza ikintu cya munani ikintu cya cyenda ni ukuyisiga mu birenge mbere yo kuryama ni ukuvuga ngo urakaraba warangiza niba ugira ibirenge bishishuka niba ugira ibirenge bikunda kuzana imyate urayifata ukayisiga mu birenge byawe warangiza ukayinogereza neza warangiza ukambara amasogisi urabyuka urabyuka iyo wabikoresheje ukabyuka ikirenge cyawe cyoroshye cyane kimeze neza rwose cyoroshye kikabobera ukabona kimeze neza uzabigerageze uzambwira ufata akavazerine ugasiga mu birenge warangiza ukambara amasogisi yawe ukiryamira ikirenge cyawe bucya cyabobereye gitohagiye noneho iyo ubaze ugiye ubikora buri munsi wibaze ikirenge waba ufite ukuntu cyaba kimeze ni nziza cyane rero kuyikoresha mu birenge ku muntu ugira ikirenge yumva ko gikomeye gishishuka cyumagaye gikunda kuzana imyate birafasha cyane bituma ikirenge cyacu gisa neza cyoroha nta ku muntu ukunda gukoresha amaparufe aricyo kintu cya cumi ngiye kubabwira akamaro k'iyi vazerine iyi vazerine tuvuge niba ugiye kwitera parufe ahangaha ugafata kano vazerine ukabanza ugasigaho warangiza ugapurizaho agaparufe cyangwa se ahangaha ugasigaho akavaze rine warangiza ugapurizaho agaparufe nshuti zanjye urahumura niyo waba ugiye koga nimugoroba nijoro na bya byogesho wikuba uragifata watangira kwikuba ukajya wumva ya parufe nibwo noneho ahubwo iri guhumura ni ukuvuga ngo iyo iyo ahantu ugiye gutera agaparufe ukabanza ukahasiga kano ka vazerine warangiza ukabona gupurizaho agapave urahumura ntabwo igikuvaho umuntu ukumvise agira ngo nibwo ukiri ni bwo ukimara kwitera agapave bushyashya bivuga ngo rero vazerine idufitiye umumaro munini cyane munini pe nawe ujye uyikoresha ukurikije uko nayibabwiye wenda harimo ibyo wajya uyikoresha ariko uzabitesitige urebe ni byiza cyane birakora ibyo ndi kubabwira kubera ko nanjye njya bikoresha kandi bikankorera nibyo ngibyo nifuje kubasangiza uno munsi bya vazerine yacu niba rero nawe byagufasha uzabigerageze birakora uko nabibabwiye nta kintu na kimwe mbabeshyaho ndayikoresha kenshi ni vazerine ntunga nkunda guhorana kuko iramfasha kandi iranankorera cyane mwakoze rero kunkurikira mwakoze kubonega amatwi mwakoze gukurikira ikiganiro cyanjye naho ubutaha tuzasubira ariko niba uri mushyashya hano usigage ukoze sabusikarayibe kugira ngo tujye duhora tubana buri munsi kuri jamviyeri tivi shopu nugenda udakoze sabusikarayibe kugira ngo tujye tugumana hano murakoze cyane rero nawe ubutaha tuzasubira bayi